dushima Imana ko iduhaye uyu mugoroba mwiza kugira ngo tuyishimiremo. Reka rero dusengera iri teraniro kugira ngo umugisha w'Imana utugereho. Data wa twese wo mu ijuru, turagushimiye, wabanye natwe kuva mu gitondo kugera kuri aya masaha. None Uwiteka Imana, ushimye ko ubwoko bwawe bwinjira mu nzu yawe ngo baguhimbaze. Dusengera rero buri wese winjiye mu nzu yawe kugira ngo abone umugisha wawe, kandi dusengeye abaririmbyi, dusengeye umwigisha, dusengeye buri wese ugira icyo akora mu nzu yawe kugira ngo ahirwe nawe. Urakoze rero kuri Imana y'amahoro, urakoze kubikoze, urakoze Mana Data wa twese wo mu ijuru ko uduteranirije gutya, kandi buri wese wifuje kugera aha hantu akubone nk'Imana. Urakoze kubyumvise dusenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Tugeze mu mwanya mwiza rero wo kwakirana, umwanya wo kwakira abantu bifuje guterana natwe muri uyu mugoroba. Twakiriye Pasiteri Theogene, twakiriye Pasiteri Siliveri, twakiriye mwarimu Joy, twakiriye Hagenimana, kandi twakiriye abagize inama nyobozi bose, twakiriye n'amakorali yose, twakiriye n'abakristo wese mwumve mwikaze, twakiriye n'abashyitsi bifuje guterana natwe. Icyubahiro cy'Uwiteka dukomeze kubana natwe, turyoherwe ibyo Uwiteka Imana itegereje kuri uyu mugoroba. Reka n'ubundi twakire korali ikomeze kuturirimbira, twumva ikaze muri iri teraniro. Twakiriye korali Betifage kugira ngo ikomeze guhimbaza Imana. Inkuru nziza tuzanye, inkuru nziza tuzanye, nuko twamenye neza ko gakondo y'abizera iri mu bwami bw'ijuru. Inkuru nziza, inkuru nziza tuzanye, inkuru nziza tuzanye, nuko twamenye neza ko gakondo y'abizera iri mu bwami bw'ijuru. Nubwo turwara ahandi bose, nubwo dupfusha ahandi bose, nubwo tubabaza abandi bose, ariko twebwe dufite ibanga. Nubwo turwara ahandi bose, nubwo dupfusha ahandi bose, nubwo tubabaza abandi bose, ariko twebwe dufite ibanga. Ibanga abana b'Imana tugendana, ibanga abana b'Imana tugendana, nuko twamenye neza ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Ibanga abana b'Imana tugendana, ibanga abana b'Imana tugendana, nuko twamenye neza ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Mana ishimwe, dufite ibanga. Haleluya. Dufite impamvu zituma tudatsindwa, twerekeje imitima ya Siyoni. Nubwo Siyoni tuyibonera kure, ariko n'igihugu cyiza kiduteye amatsiko. dufite impamvu zituma tudacogora, twerekeje imitima ya Siyoni. Nubwo Siyoni tuyibonera kure, ariko n'igihugu cyiza kiduteye amatsiko. Nubwo turwana n'umwanzi buri munsi, akaturasa imyambi imbere n'inyuma, ariko twebwe ntiducogora, turashaka gusigira icyo Kristo yadufatiye.
turwana ubwo turwana n'umwanzi buri munsi akaturasa akaturasa imyambi imbere n'inyuma ariko twebwe ntiducogora turashaka gusigira icyo Kristo yadufatiye ariko twebwe ntiducogora turashaka gusigira icyo Kristo yadufatiye ariko twebwe ntiducogora turashaka gusigira icyo Kristo yadufatiye. Haleluya, haleluya. Ntabwo ducogora turashaka gusingira icyo Kristo yadufatiye. Haleluya. Ubu turi mu masiganwa, turarwana ntidutsindwa, aho tujya turahazi, ni mu gihugu cy'isezerano, aho niho tuzaba, abera tutabarutse. ubu turi mu masiganwa, turarwana ntidutsindwa, aho tujya turahazi, ni mu gihugu cy'isezerano, aho niho tuzaba, abera tutabarutse. iwabo w'abadapfa, aho niho tuzaba, aho niho tuzibera, abera tutabarutse. iwabo w'abadapfa, aho niho tuzibera, aho niho tuzibera turangije urugamba. ahatagera ubukene, ahatagera inzara, aho niho tuzibera, aho niho tuzibera turangije urugamba. ahatagera uburwayi, ahatagera intambara, aho niho tuzibera turangije urugamba. iwabo w'abadapfa, Iwabo aho niho tuzaba, abera tutabarutse. iwabo w'abadapfa, aho niho tuzaba, abera tutabarutse. dukomezanye, ahanyerera dusindagizanye, bitinde bitabuke Yerusalemu tuzayitaha. dukomezanye, ahanyerera dusindagizanye, dukomezanye, ahanyerera dusindagizanye, bitinde bitabuke Yerusalemu tuzayitaha. nubwo mubona bigoye ariko nimushikame, bitinde bitabuke Yerusalemu tuzayitaha. dukomere bitinde bitebuke, bitinde
twakiriye rero tugiye kwakira n'ubundi uyu mugoroba dufite umwigisha Imana yadutoranirije, ni umukozi w'Imana n'ubundi Claude niwe ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Tugiye kumusengera rero kugira ngo Claude yatugezeho ijambo ry'Imana. Data wa twese wo mu ijuru, twongeye kugushimira, wabanye natwe kuri uyu mugoroba. Ushima ko umukozi wawe Uwiteka Imana yo mu ijuru mukoresha rero mushyigikire, avugishijwe nawe, ntaba ari we Data wera w'ijuru, acishwe bugufi ushyirwe ijuru abura ugaragare. Icyo duheje ni Satani mu izina rya Yesu. Turamagana imyuka mibi yose, komeza kubana nawe muri byose Mana, kandi ijambo ryawe ryarindi rihiga rikavumbura, rigeraho rikora buri wese, rigeraho rituvana, rigeraho ritugeza. Uwiteka Imana yo mu ijuru, dukomeresha ubuntu bwawe n'imbabazi zawe nyinshi zitarondoreka. Komeza kubana natwe muri byose, cyo n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane. Twongeye gushimira Imana duhaye aka kanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nitwa Migambi Jean Claude, n'ubundi nkorera umurimo w'Imana ku mudugudu wa Karambo. Ndubatse, mfite umudama n'abana 2. Reka tuganire ijambo ry'Imana muri iri teraniro ryiza Imana iduhaye, iteraniro ry'umugoroba w'amateka mashya. Imana yacu ishimwe cyane. Kadusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Luka. Ubutumwa bwiza bwa Luka ibice byaho 18. Turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho w'8. Haravuga ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye gusenga iteka ntibarambirwe. Arababwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu. Muri uwo mudugudu harimo umupfakazi, aramusanga aramubwira ati ndengera ku mwanzi wanjye, amara iminsi atemera, ariko aho ageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahora aza iminsi yose akandushya. Nuko umwami Yesu arabaza ati nimwumvise iby'umucamanza ukiranirwa yavuze. Ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba. Ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Imana ishimwe cyane. Twagira ngo tuganire kuri aya magambo y'Imana. Dusangamo intego ivuga ngo dukwiye gusenga iteka kandi ntiturambirwe. Imana yacu ishimwe. Uyu mugani ni Yesu wawuciriye abigishwa be, ariko twabonye ko icyo yashakaga kubigisha, yashaka kubigisha ko bakwiye gusenga iteka ntibarambirwe. Imana ishimwe cyane. Dushimiye Imana cyane kuko ubu buryo bwitwa gusenga ni uburyo bwiza, kandi natwe twagiye tuboneramo gukora kw'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Ni nayo mpamvu dukwiye kurushaho kubikora cyane no muri iyi minsi dusohoyemo turimo igoye, ariko tuzagenda dufashwa no gusenga, kubera ko Imana yacu iriho irakora, ifite imbaraga, abantu bayisenga ntijye batererana. Rero Yesu abacira umugani w'uyu mucamanza. Bibiliya yatubwiye ngo uyu mucamanza ntabwo yubahaga Imana, ngo kandi nta nubwo yitaga ku bantu. Bibiliya yatubwiye undi mupfakazi nawe wari ufite ikibazo. Yahagurutse ajya kuri uyu mucamanza, yarazi amateka ye, yarazi yuko uyu mucamanza atita ku bantu, ariko aravuga ati reka njyeyo. Ngiye kujyayo. Aragenda
nk'uko biri nyine umucamanza kuko atitaga ku bantu aramwirengagiza, ariko uyu mupfakazi ntiyacitse intege, yaravuze ngo nzamutitiriza, ngo agahora rero azindukira yo uko bukeye. Ariko igitondo kimwe uyu mucamanza aribwira mu mutima, aravuga ati nubwo nubaha Imana sinite ku bantu, ariko kubera ko uyu mupfakazi andembeshye ahora azindukira iwanjye nkahora amubona birambangamiye, reka murengere kugira ngo mwikureho adakomeza kumbangamira. Ntabwo rero yabikoze kuko yubashye Imana, ntiyanabikoze kuko yubashye abantu, ahubwo yabikoze kuko uyu mupfakazi yamutitirije, yakomeje kumuzaho, yakomeje kumubuza uburyo, arangije aravuga ngo reka ikibazo cye ngikemure kugira ngo mwikize. Yesu rero yabajije ngo ubwo bimeze bityo, uyu mucamanza utubaha Imana akaba yarafashe icyemezo kimeze gutyo, akarengera uyu mupfakazi, yavuze ngo Imana yo, nagira ngo mbabwire ko iyi Mana itandukanye n'abantu, itandukanye natwe. Yesu ashimwe cyane. Imana yo iradukunda, Imana yitwitaho, ntabwo idusuzugura. Haleluya. Iyo tuje tuyegereye ntidusubizayo, ntiduhinda. Ni Imana idukunda, itandukanye n'abantu. Nimba uyu mucamanza muri we wari ufitemo agasuzuguro, wari ufitemo kutubaha abantu, ariko yarakoze ikintu cyiza cyo kurengera uyu mupfakazi. Ese Imana yo ifite urukundo, Imana yo inezezwa no kubana n'abantu, Imana yo idufitiye imbabazi, izananirwa gute kurengera intore zayo? Haleluya. Zitakira ku manywa na nijoro. Yesu arangije arabyemeza neza, aravuga ngo izazirengera kandi vuba. Cyakora hasi hari ikibazo yabashije, aravuga ngo ariko se naza azasanga kwizera kukiri mu isi? Imana yo mu ijuru itugirire neza. Muri iri teraniro ry'umugoroba w'amateka mashya, nagira ngo nkubwire ko Imana dusenga, Imana twizeye, Imana dusenga ku manywa, Imana dusenga nijoro, ntabwo izarangarana intore zayo, ntabwo izaturangarana. Ahari yenda warasenze ukabona hari ibintu bidahinduka, ariko ndagira ngo ngugire inama ngo nturambirwe, komeza usenge, komeza ubane n'Imana, wicika intege, wicogora. Imana ishimwe, komeza utitirize Imana. Imana ifite urukundo, Imana ifite imbabazi, Imana ishimwe cyane. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ntawaje ayisanga ngo nirangiza imusubizeyo, ngo imwirengagize. Imana ishimwe cyane, Imana itwitaho, Imana imenya ibibazo byacu, Imana imenya akarengane kacu, Imana imenya intambara turwana, Imana irabizi byose. Kandi ijambo ryatubwiye ngo intore zayo zitakira ku manywa na nijoro, ntabwo izazirangarana, izazirengera. Imana yacu ishimwe.
no muri ibi bihe tugezemo, ibihe by'iminsi y'imperuka, ibihe bigoye, ariko icyo usabwa ni ugukomeza gusenga Imana, kuko intore z'Imana, Imana irazizi, Imana izitaho, Imana izibereye maso, Imana irazirinda, Imana ikemura ibibazo byazo. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane. Imana ishimwe. Komeza usenge, wirambirwa, wicogora, wicika intege. Komeza ubane n'Imana, komeza wegera Imana. Intsinzi iri mu gusenga, aho ngaho niho harimo ubutabazi bw'Imana. Ngo abigisha, abacira umugani, arimo arabigisha ko bakwiye gusenga iteka ntibarambirwe. Hari abasenze bararambirwa, abasenze bakarambirwa, mbega bavuye mu byizerwa, basubiye inyuma, baratsinzwe, baraneshejwe. Haleluya. Ariko mu gukomeza gusenga harimo ibanga ryo kunesha, harimo ibanga ryo kubona imirimo y'Imana n'ibitangaza by'Imana. Uyu mupfakazi ntabwo yigeze arambirwa, nubwo yageraga akabona ntiyitaweho, akabona mbega ntabwo ikibazo cye, ntabwo uyu mucamanza arimo aracyumva, ariko ntabwo yigeze arambirwa. Yaratahaga akavuga ngo ariko ndasubirayo. Imana itugirire neza, kavuga ati ndasubirayo, ikibazo cyanjye kigombe gikemuke, kandi birangira ikibazo gikemutse. None niko umwana w'umuntu yajyaga. Gusa Imana tuzi imbere, tukayijya imbere ku manywa, tukayijya imbere nijoro, tukayibwira ibyacu. Ese yo ntabwo izarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Ni ukuri izazirengera. Imana yacu irakomeye, Imana yacu ifite imbaraga, Imana yacu ni inyamaboko, Imana yacu yita ku bayo. Imana ishimwe cyane. Ijambo ryatubwiye ngo izazirengera. Nagira ngo nkubwire wowe mubyeyi, yewe mugabo, yewe musore, yewe mukobwa, Banyarwanda, Banyarwandakazi, abantu mwese mwamenye Imana, mukamenya iri banga ryitwa gusenga, nimukomeze musenge, mwirambirwa, mwicika intege, mwicogora. Aho uri komeza ubane n'Imana, komeza wegera Imana. Imana ishimwe cyane. Abari hirya no hino, abari mu bihugu by'amahanga, mwamenye iri banga ryo gusenga, nimukomeze musenge, mwicogora, mwicika intege, kuko Imana yacu izarengera intore zayo. Imana ishimwe. Niba ibihe turimo, ibihe dusohoyemo, ibihe bigoye, ibihe by'iminsi y'imperuka, nta rindi banga, ibanga ryo kugira ngo twakire imbaraga ni ugusenga, kugira ngo dukomere, kuko Imana izarengera intore zayo. Igihe kimwe Imana izafata icyemezo, izafata umwanzuro, intore zayo izazirengera. Imana ishimwe. Kandi dushubije amaso inyuma n'ubundi, hari ubutsinzi twaboneye mu gusenga. Imana ntabwo yigeze iduhemukira, Imana ntabwo yigeze idutererana. Twarasenze iratwumva. Haleluya. Abantu mwese mwasenze Imana, mugeze mu kaga, mugeze mu bihe bigoye, mugeze mu bihe bitoroshye, ariko mugakomeza mukayegera, mukabona ubutsinzi bw'Imana, mukabona kurengerwa n'Imana. Aho uri, zamurira Imana yawe icyubahiro. Kandi iyo ngiyo wabonye cya gihe, iyo ngiyo yakurengeye cya gihe, nagira ngo nkwibutse yuko idahinduka. Imana ishimwe, ntabwo ihinduka. Uko yari iri kera, n'uyu munsi ni kwiri.
ntigira agacu ko guhinduka, iracyakora. Abasenga iracyabumva, iracyatabara, ntiterwa ubwoba n'ibihe, ntikangwa na biracitse, ntikangwa n'imisozi. Imana yifitemo ububasha n'ubushobozi, iracyarengera intore zayo, iracyatabara intore zayo, iracyarengera abayisenga. Imana ishimwe cyane, wicika intege. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Imana yacu ishimwe. Umaze iminsi usenga, umaze iminsi uyibwira, ukabona mu buzima bwawe hari ibintu bidahinduka, ariko nagira ngo ngutangarize ngo muri uyu mugoroba amateka mashya, wizere. Imana wasenze yarakumvishije, Imana wasenze yumvishije ibibazo byawe, Imana wasenze yumvishije agahinda kawe, Imana wasenze byose irabizi. Imana ishimwe. Haleluya. Iraje igusubize, iraje ikurengere, iraje igutabare, iraje ikugirire neza, iraje ikwiyereke, kubera ko ntabwo izarangarana intore zayo zitakira ku manywa na nijoro, izazirengera. Aho uri ongera wizere Imana, girira Imana icyizere. Imana yacu iracyakora. Igihe kimwe Hana yarayisenze, ayisengera muri karitsiye, arayitakira, arayitabaza. Abona urugamba ruracyakomeje kuba urugamba, ariko ntiyacika intege. Aravuga ati noneho reka mve muri karitsiye, reka nzamuke umusozi. Afata urugendo Gishiru, noneho ahindura uburyo bwo gusenga. Haleluya. Asenze Imana iramwumva, Imana ihindura amateka ye, Imana ihindura amateka ye, Imana imukuraho igisuzuguriro, Imana imuha Samweli, amateka arahinduka, ingumbi itabyara irabyara. Imana ishimwe. Ndagutangariza, birashoboka ko nawe umaze igihe kinini, umaze imyaka myinshi mbega utabyara, wabuze umwana, ariko muri uyu mugoroba amateka mashya, muri iri teraniro aho uri, wizere Imana yacu igihindura amateka. Nawe Imana yakugarukaho, Imana yakurengera, Imana yagutabara, Imana yakugirira neza. Imana ishimwe. Aho uri izere Imana. Imana yacu iracyakora, iracyarengera intore zayo. Warasenze umwaka umwe urashira, urasenga imyaka 2 irashira, urasenga imyaka 3 irashira, 4 irashira, 5 irashira, sinzi imyaka umaze, ariko Imana ntitewe ubwoba n'iyo myaka. Imana ishimwe. Wowe wicika intege, wicogora, wirambirwa, ongera usenge. Ahari mbega mu bihe ugiye gusengamo hari icyo Imana igiye kurema, wicogora, guma muri ibi bihe byiza byo gusenga. Komeza ubane n'Imana, komeza uyibwire, komeza uyititirize. Imana yacu irakurengera. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Birashoboka ko umaranye ikibazo kinini, ufite ubushomeri, warasenze ubona nta gihindutse, ariko Imana yacu ntabwo itewe ubwoba n'igihe umaze. Imana ishimwe. Imana yaguha akazi, Imana yakurengera, Imana yakugirira neza, Imana yagutabara. Imana ishimwe cyane. Buri muntu wese mu kibazo cye, icyo umaze igihe usengera, nagira ngo nkuhumurize, nkubwira ngo wicike intege, wicogora. Niko Yesu avuganye nawe. Komeza usenge, wirambirwa. Hari umurengezi wawe, hari umutabazi wawe. Imana yo mu ijuru iraje ikurengere, iraje ikugirire neza, iraje ikwiyereke, iraje ikwitamururire. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ishimwe.
iri jambo twasomye ahasoza Yesu yabajije ikibazo gikomeye, aravuga ngo ariko se naza azasanga kwizera kukiri mu isi? Imana ishimwe. Ariko nagira ngo mbatangarize ngo icyo umwami Yesu ashaka ni uko dukomeza gusenga kandi tukagumana no kwizera. Nanone usenga ufite kwizera. Haleluya. Ugumana ukwizera, ntucogore mu kwizera kandi ntucogore mu gusenga. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bajya bagera igihe bagatakaza kwizera, rimwe na rimwe bakibagirwa iby'Imana yavuganye na bakumva hari ntibizaba. Kwizera bakagutakaza. Ariko komeza wizere, nubwo umaze igihe kinini, nubwo umaze iminsi myinshi ukabona mbega wabusinzira, ukabona byaranze, kandi yenda Imana yavuganye nawe, Imana hari ibyo yakubwiye, ariko komeza ubyizere. Imana yacu ishimwe. Kandi ukomeze ubisengere, ukomeze usenge, ukomeze ubane n'Imana, kubera yuko twabonye ko Imana itazarangarana intore zayo. Tugiye kugera mu kanya ko gusenga Imana. Tugiye kugera mu kanya ko gusenga Imana. Ariko mu gusenga tujya tubona Imana. Mu gusenga ibibazo dufite birakemuka. Mu gusenga Imana ijya ikora iby'imbaraga zacu zitabasha. Mu gusenga Imana ijya ikora ibyo abantu batashobora. Birashoboka ko wari ucogoye, birashoboka ko wari ucitse intege, ariko wicogora, wicika intege. Komeza utere intambwe ujya imbere y'Imana, kandi hari icyo Imana iri bugukorere. Ibibazo byawe Imana iraza kubikemura. Intambara Imana irazirwana. Ubukene Imana irabumara. Birashoboka ko mu buryo bw'umwuka nabwo wari ucogoye, wari unaniwe gukomeza urugendo, ariko Imana yaguha izindi mbaraga mu gusenga. Tugiye gufatanya nawe gusenga Imana. Aho birashoboka ko mu kwizera wari ucogoye, wari umaze gutakaza ukwizera, ariko ongera wizere. Hari icyo Imana yiteguye gukora ku buzima bwawe. Reka rero dusenge, kadusenga Imana. Ijambo ry'Imana rigeze mu matwi yawe. Tugiye gusenga aho uri. Tugiye gusengana nawe, wowe wari ucogoye, wowe wari ucitse intege, wewe wari unaniwe gusenga, wewe wari ucogoye mu kwizera, wewe wari urambitse, wewe wari utakaje ibyiringiro. Tugiye gusengana nawe, kandi wizera imbaraga z'Imana. Wewe wari ushidikanije ku masezerano, ariko humura,
iyo avuganye nawe iraje ikurengere, iraje igutabare, iraje ikugirire neza. Reka dusenga Imana. Mana Data wa twese, icyubahiro ni icyawe, mu izina rya Yesu rifite ubutware n'ubushobozi. Tugushimiye yuko wadushyiriyeho uburyo bwiza bwo gusenga. Nibwo buryo tuboneramo imbaraga zawe zikomeye. Kandi iyo dusomye ijambo ryawe tubona ba sogokuruza bagiye babonera imbaraga mu gusenga. Iyo bazaga imbere yawe bageze mu kaga, bageze mu bihe bitoroshye, abanzi babo babahagurukiye, bakaza bagasenga, warazaga ukabarwanirira intambara, warazaga ukabarengera ukabatabara. Mwami Yesu turagushimiye. Ariko natwe mu bihe byacu twagiye tugusengura twumva, amaso yacu yabonye imirimo y'amaboko yawe. Hari aho twageze urugamba rukomeye uraza uraturwanirira. Hari aho twageze tubura inzira. Imana ishimwe, tubuze inzira tugusenza udushyiriraho inzira turatambuka. Hari aho twageze tubona tubuze ubuzima, tubona biranze, ariko tugusenza uduha ubuzima. Natwe dufite ibihamya. Uri Imana dusenga ikatwumva, kandi imbaraga zawe ziracyakora. Niyo mpamvu dusenze muri aka kanya kugira ngo ugirire neza imitima yose iri imbere yawe. Kandi abari bacogoye wongere ubasubizemo izindi mbaraga. Abari baretse gusenga wongere ubahe imbaraga barusheho kongera kubana nawe. Abari bacogoye mu kwizera ubasukire imbaraga, kuko niwe wo kwizerwa kandi ufite ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Iyo uvuze biraba, kandi iyo utegetse birakomera. Turasenze kugira ngo Uwiteka Imana ishobora byose, imitima yose iri imbere yawe igirire neza, kandi gukora kwawe nikugaragare. Muntu wese wari ufite ikibazo, muntu wese wabonaga byanze, muntu wese wabonaga nta nzira afite, muntu wese wabonaga busa uko agira, muntu wese wabonaga ko bitinze, ariko ndinginze kugira ngo Uwiteka we wumve gusenga k'umuntu wese ukora igitangaza mu ruhande rwe. Urakoze, turagushimiye. Iri teraniro riha umugisha, kandi umuntu wese wumvisha ijambo ryawe nariboneremo ubutsinzi. Haleluya. Ikibazo yari afite gikemuke, kubera ko twasanze uri umurengezi wacu. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo kera bakwiringiraga bari mu mahoro, aravuga ngo tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Niwe murengezi wacu. Muririmbyi yuzuye umwuka wera aravuga ngo Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, ese gutabarwa kwanjye asanga n'ahandi yabonera ubutabazi? Asanga ni ku Mana yonyine yaremye ijuru n'isi. Niwe murengezi wacu Mwami, ni wowe utumenyera ubuzima, ni wowe ukemura ibibazo byacu. Niyo mpamvu usengeye imitima yose kugira ngo wumve gusenga kwabo, kandi ukora igitangaza, wiyerekane nk'Imana, kuko ari wowe ufite ubutware n'ubushobozi bwose. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Urakoze cyane umwigisha wacu, tumusabe tumutunge ibiganza, tumusabire umugisha Claude kugira ngo Imana yo mu ijuru imukomeze. Urakoze. Tugeze rero mu mwanya mwiza wo gutura cya 10 n'amaturo mu nzu y'Uwiteka Imana yo mu ijuru. Dutanga aya maturo turagira ngo tubamenyeshe kode dukoresha kugira ngo aya maturo agere ahagenewe. Ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0 33 42 6 urwego. Ubwo ukaba bikoze neza.
ndasubiramo akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0 33 42 6 urwego ukaba uremeje ugashyiraho ituro ryawe. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi buri wese imuha umugisha. Reka tugeze mu mwanya mwiza wo gutanga amatangazo. Claude yatugezeho amatangazo. Murakoze cyane kandi dushimiye abantu bose babaye muri iri teraniro. Imana ibaha umugisha kandi Imana ikomeze kubagirira neza. N'ubundi tugeze mu kanya ko gutanga amatangazo. N'ubundi gahunda z'amateraniro y'umudugudu wa Karambo zirakomeje online. Ku cyumweru n'ubundi iteraniro rirakomeje online. Kandi twibutsa ko dukwiye gukomeza gusenga Imana, ko twizeye ko Imana izakomeza kubana natwe, kandi abantu aho bari bakomeze kuzirikana neza ko Imana igikora, bakomeze bayizere kandi bayiringire, kandi dukomeze no kubwira abantu ko Imana yacu igikora, igitabara, ikirengera abantu, ko hari n'abandi twifuza ko bakwinjira mu nzu y'Imana bagakizwa. Imana ishimwe cyane. Numva rero gahunda zo tuzakomeza kuzikurikirana online, kandi Imana ikomeje kudushyigikira no kuduha ibihe byiza. Imana ishimwe. Tunashimira amakorali yacu nayo, Imana ibaha umugisha. Ndumva tugiye gusenga Imana tugasoza. Izindi gahunda n'ubundi umuyobozi w'umudugudu azakomeza kugenda azibagezaho. Reka dusenge Imana. Mana, turagushimiye ko wabanye natwe muri iri teraniro kandi wakoze. Dusabiye umugisha abantu bose babaye muri iri teraniro, ubahereze umugisha kandi ukomeze kuduhira mu mirimo yacu yose dukora muri ubu buzima. Ukomeze kwidushyigikiramo kandi uturinde, kandi dusengeye igihugu cyacu, abanyarwanda bose ndetse n'abanyarwandakazi ndetse n'isi yose muri ibi bihe bitoroshye turimo, ariko turakwizeye ufite icyo wakora, kandi Mwami Yesu Kristo washyira iherezo kuri ibi bihe. Tugushimiye ko ubyumvishe kandi ugiye kubana n'imitima yacu twese, mu izina rya Yesu, amen.